Ntangiye guzapfa nabi. Byajya ndaha nasinze, nimara gutaha nasinze, ibiboto nabijugunye, nsange binaraho, ndakubyoza. Uyu mugore nawe amaze kunanira rwose mu rugo. Se kuko ngiye kujya kubihinga nawe nameze gutya, nako nari ibyo guhingana nyine. Naho ubundi yewe umva, kapfe kubyambara tu, ndakundi byogenda. Njyewe ko najya guhinga guriya murima, nkareba ko abana banjye bozabaho, naho ubundi ndakundi rwose. Bate nabyo rero biranashaje rero, nta niyo yayo, ndakundi byoha se. Aya ndagenda ndasomye kuri aka gacuma kanjye ngururu dushatu, maze ndebe ko nabona nkajya guhangana na guriya murima. Ako kamaze kuba umushari rero. Be Serafine, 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 nkuba amatwi. Karame, karame. Fata amasuka tujye guhinga. Urabona butakeye. Reka nze nyazane, mugabo mwiza, reka nze nyazane. Ngewe ko twajya nawe ntibona yacyaje, nta kugira ute nawe, sinzi ibyawe. Jya ukumbwira ngo amasuka ngo ntabwo ngo nayagoroye. Harya ubundi nagomba kujya kwirwa ndi kujya kuyagorora gute? Nza ndaha nasinzi, nindangiza njye no kubyo njye mu byo kujya kugorora amasuka. Yego, saa 2 se namanura. Aho siko mbona uri kumanura abiri ya kiriya cyana cyo kiri yo yiri he? Mana, nicyo cyana Nawe kibyoke nacyo. ntagabanya, ntabwo ari icyana, ni Kibyoke nacyo ni kijye umwana. guhinga. Ko twamubyaranye uwo mwana, urinda kumwita icyana kubera iki? Ni umwana, araryamye, ni ugomba kumubyutsa. Abona igitsure cy'umugabo, ugende umubyutse. Shaka njyewe njye kumwibyukiriza. Umubyutse nyine, umubyutse nawe, siko ari wowe ugomba kumubyutsa nyine nk'umuntu w'umugabo ufite igitsure. Ubundi se birakwiriye kugira ngo kigeze iyi saha kikiryamye, kizi neza ko turabyuka tugiye mu buriri? Ni igiki? Tugiye mu murima? Iyo kizi neza ko kigiye kurya, ko kitaryamira? Aya byo bireke, njyewe ntabwo biri kukureba. Niko najua kai Oui, najua umutima we bura. Urabona ubu ngubu ni saa ngapi? Ntibikizi. Ngenda ndavuze ngo ubyuke ujye guhinga, niko bivuze kandi. Ngenda. Sibyo? Urugo ni urwawe cyangwa ni urwanjye? Ndakubaza, ni urwawe cyangwa ni urwanjye? Wanze kunsubiza. Ubundi reka ngubwire, sibyo? Reka ngubwire, sibyo? Nturyamiye, nturyamye. Reka ngwihorere ahubwo. Reka ubundi banza nyuko ari nawe ukoshye. Reka mbwire nyuko aza kubyutse, sibyo? Reka mbwire nyuko aza kubyutse, ko njye ngubyukije hari banza hazamo n'imihini. Nta kunyumva, nta kugira ute, kizi ko tugomba kubyuka tujya mu murima, sibyo? Njyewe kanyandekwe, umva. Induru yo muri uru rugo ni induru. Ariko induru yo muri uru rugo. Icyo cyana ni icyana. Ni urugo rwanjye. Umwana, ntabwo ari icyana. Umwana None ki se sibyo? wamubyukije? Cya cyana ngo Yanze ninajonje ko cyananiye. Wamubyukije yanze. Genda ukibyukirize rero, kuko njye ngiye kukibyutsa. Njyewe kanyandekwe nagishyiramo ibiti, sibyo? Reka mwibyukirize. Oya, genda ukibyutse, sibyo? Amahane yo muri uru rugo ngewe garandambiye buri munsi, buri munsi induru, buri Nzajya munsi. njya guhinga njyenyine. Umwana nase, umwana nase, umwana. Urugo ni urwanjye njyenyine hano, ni urugo ni urwanjye. Najua, najua. Oui, Byuka nguhe igikoma, mwana wanjye, ngwino unywe igikoma, dore bwanakeye. Ikanzu. Ngo byuka, ihangane ubyuke, ihangane ubyuke uze unywe igikoma. Ndaje. Ngo byuka vuba. Musubire bwira igikoma mwampamagare njye kiri. Uravuga ngo igikoma, ngo nanga igikoma, ngo baguhamagare ngo kirihe? Igikoma kirihe se? Kiri hehe? Kiri hehe? Niko kujya guhinga. Wowe fata inzira tugende tujya guhinga, na ibyo by'ibikoma byo byihorere. Munsi ndajya guhinga gute kandi? Kandi urwaye mu nda, nta n'isoni, karwara ibiheruheruko. Urwara mu nda si urwara ibiki? Nawe ujya wihanganira umwana, nawe ujye ugerageza kwihanganira umwana. Niba umwana akubwiye ngo ararwaye, ujye umenya ko arwaye. Sinzi ibyawe wa mugabo mw'uru rugo, sinzi ibyawe pe, ntabwo mbizi. Arajyayo cyangwa ntarajyayo? Arajyayo kandi ari kukubwira ko arwaye. Ibyo byo kurwara bye ntacyo byitayeho. Sibyo? Mushakira umuti Ntacyo rero. byitayeho. Mushakira umuti se ndi nyina? Mushakira umuti akire, ajya kwa mugende mujye Njye guhinga. mushakira umuti ndi nyina, sibyo? Nyina wo nka nyina, genda umushakira umuti. Ariko mbona agiye mu murima, agiye kujya guhinga. Iyo mikino yanyu muba muri kunzanaho mu rugo rwanjye ni imikino bwoko ki? Reka nze Mikino ngushake. bwoko Reka ki? nze ngushake, ariko amahoro ahinde mw'uru rugo, amahoro ahinde mw'uru rugo. Reka Gushake nze nyine, ngushake. gushake. Reka nze ngushake. Gushake, gushake. Reka nze ngushake. Kazajya kirirwa kari kwirwazarwaza, nikafata isuka ngo kajye guhinga. Ishuri ryarakananiye, kwiga reka data, byakavuye mu bwonko kugira ngo kazahinge. Kanyandekwe, uhora uzirira umwana buri munsi, buri munsi. Umwana yavugaga ararwaye ngo ntabwo ngo ntarwaye. Kwirwazarwaza mu bikiza, kwirirwa gatumbura Mwana wa. aho ngaho kavuga ngo Hekenya kano kabirizi urebe yuko wagira uti akira kano kabirizi gahekenye, urebe ko mu nda hahora, turebe ko twakira induru ya swo. Dore swo muri urugo araturembeje kwa buri munsi, kwa buri munsi, mutongana, mutongana, mutongana. Ndi kumva no mu nda hakize, ahubwo bwambara ishati nze tugende. Ahubwo ngaho mbara tugende. Ndugora. Ah, Mary we, Mary we, ah! Kanyandekwe, naravuze ko umwana wanjye azanamwica, antereye umwana umwaku, umwana wanjye aravuga. Oh, ah, i, Koko mwana wanjye, koko uravuga. Niko buriya iki cyana ntabwo kiri kwigiza, cyana ntabwo kiri kwigiza kugira ngo kidafata inzara kikajya guhinga. Buriya kuko bigaragara neza ko kivunitse, cya kiri kubesha, kiri kubesha, ntabwo kivunitse. Wagira ngo Kanyandekwe ntabwo yakubyaye, nshingiye ukuntu aba yakubyukiyeho imipanga, inkoni, simbizi. Uyu mugabo sinzi ukuntu yabaye. Mwana wa Kanyandekwe, iswa mupfaga iki? Iswa mupfaga iki? Igihe cyose ko mbona ari kugutoteza, ari kugutoteza, adatumye uvunika hejuru y'iki? Hejuru yo kugutoteza n'igihunga ngo ugiye guhinga, ugiye guhinga. Ndi njyewe uranjye. Najuwa, reka nze rero, ndabona iswa n'ubundi ibye bikomeye. Reka nze ngende njya kukuzanira imbago za zindi iswa yakoreshaga, aba arizo uzagira ute, aba arizo usigara ukoresha, twebwe tujye kugira ute, tujye mu murima. Ibi bite? Ni sawa. Amakuru se? Amakuru ni meza, mabuja. Umva, ndabona umeze neza cyane. Usigaye ubaye se? Nsigaye nkorera hariya epfo mbuga ngari. Niho utuye? Kuri cya gipangu cy'umutuku. Umva, ndabona umeze neza cyane. Si cyane nkawe, mabuja. Njyewe ariko nta nubwo meze neza uko ubibona. Yawe. Kuva cya gihe ntabwo nari nabona umukozi wamfasha mu kazi, kandi nyine urabizi nkeneye umukozi kugira njye musiga iwanjye. Urabizi iwanjye haba hari akavuyo kenshi cyane, akankorera akazi aho ngaho nyine mu gihe ntahari, nkamwizera buri kimwe cyose. Ese wambonera umwana wambera umukozi kugira ngo njye musige iwanjye nigendere mu kazi nanjye? Umukozi? Turebe. Umukozi. Okay. Umukozi namubona, mabuja. Wamubona? Umukozi namubona rwose, nta kibazo. Sure? Namubona umukozi rwose ufite uburambe mu kazi, wo ngo namubona cyane Umva, wihuse. ndamukeneye, ndamukeneye. Umumboneye waba umbyaye bwa kabiri. Yes we, mabuja, ndabikora. Ubikore nyine. Ndabikora pe. Ndacyakoresha ya namba yanjye. Aha. Ya namba ya mbere niyo ugiyikoresha? Ni cyane rwose. Okay. Ndumva ari uburyohe noneho kabisa. Merci. Pamela, aho gufatika ngo usome muri étude, uri kureba televiziyo. Ngaho ndebe ngenda, nubwo niza ugize Imana wowe uriga neza, ngaho uzanzamura. Ngaho ndebe uretse ibindi biki by'urimo, ibi biteleviziyo nabyo byose mbese ubundi babizimirizaga. Yewe, reka nze ubimbwire cyane, ndaba ndari ibyawe. Ngaho mugize amahirwe yo kwiga, ngenda nubwo nize, niviriye niraruguru, niruhiye, ahubwo ngambwire, wize cyangwa ntabwo wize? Mama, nawe uvugaga cyane, uvuze gake ndanakumva. Mame, ntabwo ari cyane. Nize. Wize? Nize kare. None se wize ngibiki? Nize amasomo tuzakora ku wa mbere. Rero nizera ko uzazana amanota meza, papa wawe akamushimisha, nawe yagiye mu kazi agakora agataha yarushye. Ntabwo nagusetsa. Ntabwo washinga iminota 2 hano hantu. Hano hazaga abantu benshi bagakomanga ngo bazamenya biriya bintu byo mbonaga byose yashyizemo hariya. Reka rero njye kureba bakagenda uwari. ujya gukomanga wari. Murapamye. Bite? Nari ngukumbuye. Ntabwo wakiri umufasha. Eh, chéri, amakuru gawe? Amakuru ni meza. Iminsi myinshi. Urakomeye? Ndakomeye, wose urakomeye? Nanjye ndakomeye. Ego, reka mbe tukukukura muri rino koti kubera yuko harashyushye, ariko kari Sawa. Nari ngukumbuye kari no nuba. Nkumbuye cyane. Nari ngukumbuye cyane, zira gukora amazina ngweto. Mbega ibikweto, ngibi bikweto zo wabiguze ngahehe? Nziza mwakomeye. Kino kigukukuramo wambasi za bodaboda nawe ntabwo mwa ako ni igikweto. Sibyo? Aka ntabwo twageze mu mugi, ariko nari ngukumbuye, nari Igisigaye nawe ni ukukugurira izawe. Umva, nanjye muzangura kuri za zindi zo b'abagore mbonaga bambaye zo bitare ngo niba ari kadangiya. Kadashiya. Ni gutyo se bazivugaga? Umva, nanjye uzazingurireho nzambareho na ya myenda. Niba ari uko tutari turi kumwe, keya ndi kubona ari zose kabisa. Mama mu telefone ago wambaye inka. Pamela se yagiye he? Pamela yaza akaganiriza. Pamela, Pamela! Karame, mbe mama. Niwe wakire papa wawe. Eh, papa ashaka akantu ko kumwabwiza. Ni kakandi twamubikiye kakandi. Kangazane. Nzi ko papa arishima. Papa, dore ni ngibi. Rata mwana wanjye, mwana wacu yarakuze. Nizera ko wishima. Bana. Ndishimye cyane. Reka nanjye nabita gufungurira. Urishima. Bana. Ndishimye cyane. Ego, Muryoherwe. Eh, sawa, merci. Umva n'akantu. Reka musukiremo hano da. Wagiye kuzifungura ko mbona nawe. Kera nabonaga kera iwacu bakubikora, mama aguhereza papa. Akira mbere mugabo mwiza nyine, umanura akavumbi. Hoya mama, usome, nanjye ndaza gusoma inushira icyaka. Ariko nyine nari ngukumbuye, hari akadu nari nyine kukubwira ko ndakwereka nyine nitugera mu cyumba, kandi ako kantu ntukabona nanjye urahita umbemba. Ariko chéri, ubundi ibihembo ngufitiye uyu munsi ni byinshi cyane. Akabwa kamwe ndi kukukuramo n'ishati itaza kugira. Reka mu cyumba, ariko ntacyo. Reka maze nyirangize kuyifungura bino bifungo. Hari ikibazo se? N'ubundi ko igituza cyose ari icyawe, hari ikibazo? Ngaha tugende nanjye kuryama muri iki gituza kimeze nk'icya Aburahamu. Eh, sawa, merci. Sawa, tugende. Sawa, tugende. Bite Fred, bimeze bite? Ni fresh. Ndabona uvuye muri siporo. Yewe wanjye mba nazibyukiyemo. Sinzi ibyawe kabisa. Ase kuki ujya muri siporo ukagenda utanambwira? Mbaye ibitotsi biba byaguhejeje. Eh? None se ndabona mumaze gutya, nashakanye ka cyayi nkunywere ka cyayi ndebe niba kabonetse. Ka cyayi. Ubu nanjye nibwo ndi kuva muri siporo, ariko kambaze Clement numve niba yagategura. Sana gira vuba vuba tuzumbwire, nta kibazo. Nta kibazo. Clement, bite? Ni byiza. Clement, meze bite? Fresh. Uri mudukize? Isha, mba ndi kureba hano tuntu rwose aba yapoze. Byawe maye. Hano ni umukobwa aba yatwitse rwose kabisa. Gusa maye ibyawe nta nishati gusa tu. Rwose kabisa mba narebye n'umwe aba yashyizeho utuntu buri kanya dushyashya kabisa. Nawe uranyica kabisa. Umva. Jafre arashaka icyayi. Nigenda mukiwe se? Sinabyo wari uzi. Ntabwo ni nagoswe kabisa, ntabwo ni nabyibutse. Nawe uranyica kabisa. Umva mani kimutegura. Reka mpite Ukwe supre mani. Ibyawe ni ukwandikira rero iyo utajya utekera icyayi. Sawa sawa. Bamere bagende buno ntabwo baraza, kandi ubu ngubu babaga baje. Kagere ku mbuga ndebe ko ndahura nabo wallahi. Bamere nabo ntawe ndi kubona. Kangere kwa bya binika naye mbe ndi kwikinira agapira, bamere nabo baba bari kuza. Apu kanigerereye. Iki ntari cya cyana na Joanna nasize kiri gukina umupira, nako nasize gifashe imbago uvuga ngo cyavunitse. Umwana twasize yavunitse, umwana ari mu rugo ntago wigeze umwana ava mu rugo, ubana ari mu rugo. Ava ngo nguzirira umwana, nguzirira umwana. Uzananyicira umwana. Ariko undi Serafine reka nkubaze ikibazo, reka nkubaze ikibazo, sibyo? Urinde uvuga ngo ngiye nguzirira umwana, nguzirira umwana, sibyo? Neza utumuhereza ibibirizi. Mbere nyuma kubihereza ibibirizi numva ngo kiravunitse, rero ukagifata imbago, kifata inzira. Ntabwo ari we. Dufata inzira tujya guhinga tugisiga mu rugo. None ngaho kira ntabwo ari cyo, kira ntabwo ari cyo ndi kureba. Ntabwo ari cyo ndi kureba kiri gukina umupira hakurya hari. Iki ntabwo ari cyo kiri mu kibuga aha ngaha. Ntabwo ari we. Kandi kira iki cyana ngiye nzakivuna. Ntabwo ari we. Ntabwo ari we. Ntabwo ari we. Ntabwo ari we. Ubwo wumva ko atari we noneho rero siko bimeze. Ubwo wumva ko atari we. Reka njye kureba ko atari cyo. Ninzanga ari cyo. Ibi bintu ndagikorera. Uretse uraba ari kureba. Uretse Ndebera. Iki cya cyana nasize mu rugo, nyina ari kuvuga ngo cyavunitse, gifite imbago, none ngaho ndi kubona kiri kwikinira umupira. Iki ntari cyo? Ni gute cyaba cyasigaye kivuga ngo cyavunitse, kiri kugendera ku mbago? Ubu ugendera ku mbago akina umupira gute mu buhe buryo? Ko ngibi ngiye ndari kubyumva rwose mu buryo bushoboka ubwo aribwo bwose. Oya, ibi ngibi ntabwo mbyumva. Nejo kai. Viye biki? Viye biki? Njyewe nagusize mu rugo urukuvuga ngo wavunitse, ufata imbago, uravuga ngo ntabwo wajya guhinga, sibyo? Kandi wari ukwirwaza, siko bimeze? None uko kwirwaza kwawe gutumye, sibyo? Umurima tutagumara. None nje nsanze uri gukina umupira hano muri iki kibuga, aragize ngo warwaye cyo wavunitse bikize. Uzive nje wabonye ndi kavunika amaso. Urukumva? Kubera iyo mpamvu akangubwira. Niba koko ugaragaza ko wavunitse, ngiye kubara gatanu, njyewe nawe twirukangane, turaburagera mu rugo mbere. Ninga utanga kugerayo urambona, turimo kujyanirana. Njye ninga utanga kugerayo urambona, sibyo? Kandi ubwo ngiye gutangira kubara, turimo kujyanirana. 1, 2, 3. Hagarara sha! Kanze nkwereke sha! Ubundi ubagira ibisiga.